uzamuka generation zindi z'abantu bose bagiye bakurukwe bagira n'imiryango bafite n'amafaranga mane urumva umuntu rero rigize ibamba ni The Ben Pamela ramureye yarabwiye ati iri jisho nta kugwamo aramuturumbura mutamanye amutamo amazo arayafite ubu ati iri jisho nutagwa muretse nzaya nkutwa nagutwa Pratini birangira urumva uyu muntu wari waramuhaye urukundo akamuhoza amarira yuko TMC yaramaze kumusiga agiye birangira yongera mu buroza umukobwa yaturumba akagira n'umudiyasiporitika fisto wavuze ngo yamuhoje amarira wa muhungu azi agenda hanze arugerana mu buroza aranamuhoroza pe aranamusiga aramusiga arigenda Pratini abantu bakomeza kumurira mu rwenyo rw'abasitsi baramusekera cyane baravuga ati ibintu bibaye bibi cyane Pratini ushobora gusanga ntacyo ariko ntiwirengagize ko Pratini yari wa muntu witwa Biryo Uwiziritse kubera yuko ngo n'amafaranga yiwe buri kintu cya mbere utazi ntagaribwa nta muntu wese upfa kuyabonaho ariko ikintu cyanongwe ni uko Pratini atigeze amenya umwana ahantu yanditse wari ubizi ibyo bintu se n'ikibazo nyine Pratini na n'isano mu mategeko umwana ntaga mwanditse kandi amakuru namaze kumenya ni uko igihe Pratini yari ari hanze yaragiye gukora icyo bita ngo muri Texas arimo akora ibitaramo byiza za shoze za tuwa yari ari kumwe n'umukire bita ngo Karomba Gaere naje nakubwiye mbere uze kwibuka neza ko Karomba yari ari mu ibintu mwe muraza kumenya ikintu bita ngo LGB ndaguhereza buri somo ryose uze kubyumva neza byaje no kurangira alubumu yo bita ngo Baba alubumu yo bita Baba aya prodinze kuri platform ya Coach Gaeli bita ngo East Flix ibyo ni warubize East Flix ni ya Coach Gaeli ni ya Coach Gaeli ariko none icyo gitungura ni kimwe rero manza ngubwira aka kantu nuko baba bamubaje ngo urumva ese ko waranditseho warafashe album yakayishyira kuri nuze y'urumuniga urumva ya Coach Gaeli byagenze bite umukuntu yasubije akariko nshakumvishe Yes, reka nongere mbasubize kumbeze mbifurize kugira ngo mukomeze mugire ibihe byiza aho muri mudukurikiye muri benshi babwira ngo tubahe ikaze mu biganiro byacu aho tudahema kubabwira yuko tuba tubafitiye byinshi byiza bitandukanye ndetse byinshi byiza biba bibateganyijwe cyane cyane nko mu nkuru zacu dukora cyangwa se mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment nge nitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya mu bana mu biganiro bitandukanye aho mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe mu reshi kugira ngo twagure umuryango twagure ubushuti ndetse twubake n'izindi platform uyu munsi dukoresha Maisha Entertainment ku rubuga rwa Instagram cyangwa se IG tukaba dufite na za TikTok naho nose n'abantu bashobora kuba mwagira mudukurikirana aho hose twitwa Maisha Entertainment mujye mukomeza mu following ndetse tujye tubana ahantu hatandukanye umunsi dufite na group ya WhatsApp warabaza kujya muri community ukaza kuramo link yo kujoininga ukazajya uza tukabana nk'umufatanya cyangwa se tukabana nk'umwe bantu bakunda ibiganiro byacu cyangwa se abantu mukunda ibyo dukora muri rusange ndi kumwe na producer Mike Mob Kavuke w'Inyamirambo ahe mwikayi ari kugenda yegeranya utuntu kutundi ameze nk'ababa avoka ntabwo ngende umwavoka mana bakera bagendaga reba akantu akubitaho inuza akubitaho sinya akubitaho ikintu cyitwa ngo niza ni kashe avuga ati ibintu nibyo usko wajya ngo yigize umunoteri none uyu munsi oya eh oya nta munoteri mana y'Inyamirambo nzewe nzi wambara nkanjye ahubwo urumva eh nuko no operasi yanjye mana uko ndayipanze urumva iri kujya yigira nyine hari ukurumba napanze ibintu ariko nyine nkabura uburyo mbisobanura mu nuko ubu ikibazo ni cyande ubu ikibazo ni cyande
ariko abantu cyo uri ingira kubwira abantu bacha kugira ngo bahere kaya muntu bakubwira nyine kubwira abantu bashaka kugira ngo ngiye bahereze inkuru kuryo niyo yayumva yumve yuko ngiye ndi kumubwira ntago ndi kubi ntago meze nk'abanyamakuru bandi sindi kubeshya beshya yego ntago nakubwira ibintu hano ugasanga umwe yavuze ibintu bituzuye yagiye abete yuko yakuye ahandi hantu nge ntago ndi umunyamakuru sindi mwa abanyamakuru baciriritse ahubwo nk'abwa wagakwiye kuri kunsupporting man Ese wabuze umutwe n'ikibuno Okoye reka nkwereke eh twizamukire uyu munsi cyangwa se aka kanya twateguye ikitwa ngo ni Operation Platini n'uwitwa Olivia rero wa mfura we ndashaka kujya nkuzamura aka kanya Use kumbara rwose uhere handi kuri handi uje uhera shawe oya handi uje uhera ariko nta mfaranga nta mfaranga ndira kunuma ubutu winjira abantu bo ba diaspora abanyarwanda ari mu nta muntu agusuza kugira ati kavukire ndamukunda ariko jone twara abasuje abanye ko bishimye oya nuko uriko imana ngiye ndashaka kugira ngo umufana wanje wese uje umusuhuza nuko uri yumve ko ikiganiro cyanjye ari ike nawe to turi ko turi kuganira wabonye ko wese bazamura utudarapo ii mujye muzamura utudarapo kwiye nanse tavuga ati nyota nizongera kukwica sha Nancy walaye Nancy ejuru cyane sha nezere ko nibagasonesha ni usiga utanga nimero yanjye naga ikibaho sha no kwituma ati umunyo atari zonya kwica ubwo ejo nashaka kugakozamo tugahita tukuburengera no kuri ikiganiro imana nya Nancy urumva tukakubona ku mazamuturiro ngiye reka mbite nkwereka ngiye Nancy numpa nimero yawe ukanyandikira ngiye ndagutamo mbere yo kuntama mbere ngiye burangiye ngira ikintu cy'ijambo buriye ntago dukora ibiganiro kwa ko twasaze ahubwo tudushaka kugira ngo abantu bamenye uko urwa showbiz nyarwanda uri zukuru mu nyarwanda uri hanze kunda showbiz nyarwanda abantu bamwe babanyoti baba bakeneye kumenya dushya twa turi naha ndashaka kujya nkubwira inshuti yanjye bita ngo urumva Fisto Shari mu France yego Fisto impamvu ngiye kugaruka aka kanya nuko mu izina ryawe hanga witwa nawe byeyi bakwise haraza kuzama aka kantu ariko ngiye kugira ama commentaire y'abantu yego mana ni byiza kwera kwizamura abantu banje numva ko turi kumwangara ngiye kujya ngira nsoma ama commentaire y'abantu batandukanye none ngiye numva nibitekerezo bagiye batugira ndaje tujye tubona kugira ngo twa tubisubize kugira ngo ajye abone ko natwe dusoma ibitekerezo byabo Sijya byiza. Amazina ngiye gusoma hangaya abantu. Aya ni amazina yakotinzwe igihe kirekire. Kuko urasanga harimo na rya zina rya wa mumpora nkubwira ngo legend hangaya mu Rwanda wamamaje ikintu bita ngo LGBTQ kuri gutakumva bigora bimbangamira ngiye sindi mu Rwanda LGBTQ ariko none iyo bonye biri gutangwa mu isomo ku mwana mu turi kuza umuntu wese unarize mu kari mwigisha okay sica kumugaruka ndabikubwira ubanze mwumve neza abafana banyu mwese aho muri mwese mbwiye ko mbakunda Mwumve ko turi kuri mu kiganiro na cyangwa cyanyu. Yego. Muno zamuri tudarapo twano mutuye. Muvuge nyina nyine ndashaka kugira. Uganda ejo twarababonye. Eh, ande. Aba muri Uganda rumuje amatwetse ko ari muri Uganda. UG maniga yanjye kabisa. Aratwetse ko bari muri za Canada twarababonye. Canada shano kuri kwimana. Urumva Nigeria nayo harowe nabonye. Hara Nigeria. Cyakoze abantu banjye uri muri Nigeria. Abarundi ni benshi narababonye. Abarundi mu nkunda. Ndagiza ngo babwize kuri ko ngiye munsi zaza mu Burundi. Ngiye tuzaba ari imirimo hari no muri South Africa nari naramubonye Sauza ishano kuri kumana afite abakunzi eh nagiye mbabona kabisa iyo ugiye kubona ukabona ibintu byawe biragenda n'ubushite wajya bwiye ngo ngira byose byagoyinze viral reka nizamukire muri operation yange ngiye kubwira ndajya ngo ngiye sinjye nkubwira inkuru yicaye ku ruhande ndayihera hasi hejuru uyu muntu bita ngo Platini muzi nka baba wakoze za baba experience nuko utamenye imbaraga zatumye baba experience igira icyo bita ngo influence igira kuri rwa rwego ukabona abantu bose bari gukanka byarangiye baba nuko iki mana ngomba kumuta muri liste y'amadeni asebye nuko kuri liste y'amadeni arimo nuko kuri se abantu basebye arimo ariko yambara neza ayashara naberwa nyine hari ahanda cyangwa shyira muturiro ariko nyine baba nuko uri kwimana iki kintu niba ari wowe umuntu wa mbere uhe depression kugira ngo abakobwa bose bakubabaze warasebye simbisubira abyo byongere hari abako ngiye ntago nzi kuvuga ngo ubwiza bw'abakobwa uriya inshuti yanjye navuze ngo nako ni wowe ibikoka byiza byabyaye byabigore byiza byabyaye uri ndaya ariko se ntese mana abakobwa mana uzuko abagore beza muri iminsi urumva yego usiko ubona umugore wabyaye ubwo ukabona niwe mukobwa ubwo asanga uwo mukobwa utarabyara ukabona ahubwo niwe nyine ukabona ni mubitu Jana bakobwa ntari ngenda cyari kugenda kuri operation yanjye. Yego. Narabwiye ngo umunsi nzagaruka kuri operation y'umuntu bita Emirene. Muzumirwa bitewe n'amakuru ndoragenda nkusanya kuko ahantu hose agira usanga yicayemo.
abantu bose bizengo bica ngo namuravugaho umusakora operation za nkaguruka no zomerwa reka twizamukira uyu muntu ta platini ibintu byamubayeho ntaga ari inkuru yabaye kuri umuntu wese ahubwo nuko platini yihangana kanaceceka afite itsinda barizwamo rimukaroma reka mu cyo bitango kugira ngo atuze reka nangira ahantu platini uyu nguru bitango amazina yabo ngita ngo neme platini baba ngo Neme Platini urumva uyu nguye abantu batamuzi neza nuko uyu muntu yakunze umuziki kurwa gutakumva ariko ibyo yakoze byose byaramuhiriye kuberako ikintu bita ngo urukundo ntaga ari ikintu cye yego iteka yamye afata squad ndakubwira ibintu mpereye kuki ndahera ku nkuru ya mbere na mbere na mbere reka usendatangira he nyiranse gute inkuru yanjye reka nyitangirire kuva Platini atangiye kwinjira muri CD Platini uyu ni umuntu watangiye urumva gukora umuziki ahereye mu mwaka w'2000 oya 1998 bura Platini ni mukuru Platini ibaze yuko aruta Makaca Platini aruta Makaca man oya nibyo uzi kubira ngo Platini yakinye muri Kiyovu we ni muri Kiyovu Platini yakinye mpira ni mukura Platini yakinye mpira kandi agatiye muri zo kipe iki nabonye cyo ni kimwe Platini yari janditse nyine mu muziki yari janditse pe yari janditse reka tuzamure urumva utudarapo dusagira ngo abantu bafite urukundo baruzamura gwereka abantu kubera yuko nushaka kubereka abantu uko bapfuye bazajya kuririmba mu gitondo urumva nyine ubwiza bw'inkware bwayigonze ijosi Platini yagaragaje urukundo n'ubwitange mu bintu byane na famiye kandi ntigeze ahirwa reka inkuru itangira hanga sibyo kuva mu mwaka w'1998 Platini yabaga ari muri sidere gushaka kugira ngo ereko yakora indirimbo kuko iki gihe nibwo yatangiye kurimba muri korali bitaga Alliance niyo mutabizi neza yarimbye muri korali bitaga Alliance buriya ngo shanga bareba gukunda gukunda iby'uteka ngo n'umuziki ngo bakavuga ati nyine uyu muntu azabikora kandi bizakunda kandi arwana buriya ngo n'umuryango waramushyigikiye cyane turazamuka kubera ko uyu mwana wavukiye igikondo aranakurira byarangiye nyine amico igikondo imukurikiranye urumva of course akunda abakobwa avukana na kwa de ben sha de ben nyungura no wigikondo sha na akavuye oh yeah akasinyuka nuka sha kunda de ben de ben nuka mbwa abantu bafungishanya urumva de ben ntaga no muntu kare mane ka nkubwire niba uri muri timu yabo ngenda kwiyamya iki gano sha kugisa oh yeah nuza akavuye ni wakicukiro eh wakicukiro diplomate ne wigikondo muhire rero ushaka kujya nkora twikomereze sha twikomereze ubu ngiye ni kwiki gitoro operation urumva ibi ngiye kuvuga anga bizo supportinga warwa hemba nkira makano ni kaga bizo supportinga ngiye nagomba kunda abo bantu man the ben nago ngukunda man ngiye ndabikubwiza ukuri nago ngukunda man urambira uje nakuvuga nkumva uravuze ngo ngiye ngoma numva mwege ibazo byanyu ibintu mwagiye mukora mu showbiz sije ndavuga bya Dida ejo muri Dida Adams muzajye mwiboneza ajye rugaruka uzi ko amante nakiri ku ruzingana nta muntu njye mvuga ngo muvugire ubusa uyu Platini wakunze umuziki cyane biza gusanga akoze indirimbo ku mwaka indirimbo yatangiye ya mbere ajya muri studio recordinze indirimbo mwaka w'2008 urumva nibyo nibuka neza mwaka w'2008 nibwo yakoze indirimbo bitaga vacance nibwo arakiva ku ishuri ku giti cye yiwe yiwe atarajya muri birabe no bavuga byiwe ngo yagiye ngo muri kurungo bita ngo harya 2008 wakoraga iki wowe ngiye 2008 ariko kiriya gihe twajya koga kuri wa nyina bro nge naridunze kuri he wa nyina wa nyina urazi wapi shaba bire banjye bapfiremo man murara amazi kwa wa nyina ni hehe abantu bahazi nyamirambo muzamuri tudakubwira umuntu utaragiye kogeramo nta no gutyo hiri hari hari ikidendezi cy'amazi iyo hano gutyo kuri wa nyina eh hari ahantu hari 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 ibitendo bya danje ntabwo ageze mu nyabugo gukuri cya hari yanza kuri yanza hariya eh yanza nagiye yari ko yanza yari hafi ahubwo twaraga imwe yanza yari hafi oya nje ahubwo twarayibaga eh twaya kwigurisha hano twaya kwigurisha hano gutya urumva ona kumutera mukuru abona ubwo gwa kumutera muko twayana kwisumbisha hariya tuciye mu gishanga ngiye buri gishanga cyanyabwo gwa ahantu hose ndahaze nyine umuntu twara umuntu wese uzuko atunyamirambo akaba atarahigiye ahanga bita ngo mu muhima y'imkisi urabona kwivaga imyenda mu muhima y'imkisi oh ngiye ndakubwiye ngiye ndabikoraga ariko ni kira abana mane aya nibyo twa tukira abana cyangwa kiduga ngo gete kubita muri yanza mu kayu gasiduka ngo itwaje badutwaye ubwo tutaha wambaye agapira wagashyize ku ntuzo cyaje kira ngerega ntago ndu umuntu cyangwa akagoro bakageze aya ntago ari akagoro ahubwo kwa kuba tubaye ubwo tumwe ntacyo wakora kabisa hari umunega bitaga fishi
fish fish sinzayo nagiye twamwita gifi nyine fish cyase poisson poisson igifaransa poisson mu gifaransa yamabara poisson aho rwose ndagusuje mwana sinzi nibuki hari bari gabanje nchi barapfuye ma ntago gihari ataragiye hanze sinzi byabayo twikomereza uyu mwana avukiye igikondo byaje kurangira urumva yisanze mu kintu turukundo kuko indirimbo zose zabaga zigamije kigi byabaga ziganje mu kintu biturukundo rwushye cyane ubwo rero umuntu wita baba urwo rukundo nta wigeze arugira buretse ko indirimbo ze nyinshi zabaga zirimo kintu bita amaganya yego sha nazo ahuza n'undi muntu wagiraga amaganya ariyo bitango teams igiye bigaga hehe iki kigo bigagaho bitagongo cye bite ndakibagiye hari nacyanditse ra ariko marabyibagiye mana rega mujye mwindeganya namba mundeganya mba nagoswe ni bigaga ari kigo bigagaho urumva ahantu wacyanditse nihera yi kuko iyo ndi nyisira guraga operation kujya kumva nkamuri ranjabutse ndangiranye gatangira kubura utuntu yi indatwa indatwa sha ibutare ibutare anga nawe uri ngo niwe yigaga urumva nyangize ngo ni ndangaburezi sha oya ndangaburezi nkukaza ku promoting ibigahanga ngo nicyo kigakigagaho ibirara nubizi se oya ibyo se nubizi ngo indangaburezi kuva kera ni kigo ngo gifite amateka n'uyu munsi twikomereze kandi zamukira buriya urumva platini kuva yaba kwiga ku kiriya kigo nyine haraha nibwo yaje urumva mu mwaka w'2009 akora indirimbo ya mbere urumva ari kumwe n'uramushuti iwe 2008 2009 indirimbo irya na hiti n'uramushuti iwe murabizi neza sinzika sinzika oya ngo data ninde nyine uturimo twamagaye baradukunda nani namusamye bamagorwa nokwe induru ziravuga mu Kigali none birangira icyo gihe urumva abastari benshi barimo barigira hanze urabona yuko abantu bari kuri revo zirimwe nk'abari abantu ba Medina ba Deben barimo barigira hanze bagenda birangira utwe ngo neme platini urumva yisanze ari gushaka urukundo atararugere arimo arakurikira ibita gushaka amafaranga kuko buri biratsinda rya baraba umva ngubwire ushaka guca mu njamo umva riratsinda rya baraba ukuntu bari bateye TMC urumva nura mushuti wiwe buri ya TMC ni wa afite ikuntu urumva n'umuryango wabo ahantu yavukiye bo ikintu bita kwizirika ni ibintu byabo yego buriya ngiye nanagira inama abantu mwese mpamvu utazi yuko umuntu bita Israel mbonye indirimbo arimo arakora zose zera ntago ari indirimbo zawe si n'iz'imana ngo umuntu agiye ku ese wowe wari wagenda ukajya ku marembo y'ijuru ukakwamira ese si nyine si uko imana iba yamubonekeye si ikamuhamagara oya ntari byo ndikubwira ngiye si ndikurwanya ndashaka kujya nkubwire yuko indirimbo zose za Neme Platini urumva n'abaraba n'abariga bose ba TMC urumva zabaga zirimo byo kuvuga ngo nyine agahinda kenshi kumva babaye bifite imva n'imvano urumva bifite imva n'imvano ubwo rero uyu muntu wacu urumva mu gihe cyose yakoreye n'umuta TMC yamwigisha ikintu bita kwizirika agakunda amafaranga bidashoboka bitabaho cyane nyine akora ishoboka byose kugira ngo abone amafaranga kugira ngo byanafashe ngo kugira ngo platine agere amafaranga iyi nzu uri kubona barimo kuvuga byaba by'inzu uraza kwenye impamvu yabyo umenye n'impamvu platini kwihangana ko n'urukundo rwinshi agira si urw'uyu munsi n'urwa kera yego ubyumve neza ntago uvuga ngo n'uyu munsi ngabonye ngo be kagize amafaranga atangiye kwigwana neza ngo kuri kinigi ariko nabaga akagira ikibazo cyo kuvuga ngo shanga afite imico nk'iya Davis nyine ngo igitwe ni hatari urumva tuzamuke mu gihe abasitari bose barimo baragenda bakuruka icyo gihe byaje kurangira bigeze ko bita Clement urabizi ko uyu nguyu niwe muntu wakoze ibitangaza akareba umuntu wita Safi Madiba akamubwira ati wowe dore unakoreye umwana iki zose wamukubitaga urumva ibintu byose wamukoreye bitari byiza kurana niba utari ngera bagamara icyo gihe ndabikubwira nk'umuntu wari waricyo nasicyagaga byongera gihe icyo gihe ikora tebi nasicyaga icyo nyine nabaga ndi kwiga production urumva yego sha ariko nakubwira ngiye ntabwo nakwemera nkubwira ibintu bitari byanyaga ngiye nabagamara icyo gihe mana urumva icyo gihe urumva umuntu witwa Mama Butela Jeanne d'Arc yari umukobwa mwiza kuva muri apase ariko nyine ufite inyota yo kuba hiti sibyo umuntu bita Kamishi ngiye niba ngiye kuvuga ibintu nk'umuntu kubeshya abantu bazahaguruka bindyoze Kamishi MC Tino n'abandi bantu bose bakora mu itangazo mu cyo gihe urumva Paxson sinzi impamvu nibavugisha ukora tajya avuga ibi bintu urumva icyo gihe urumva itsinda bitega guduga ryo mu biryogo urumva mu kigudo hari ahantu abantu hazi mu biryogo bazamura utudarapo
abanyarwanda mu Rwanda bavuga ibyo ni mwabura babizi icyo gihe amatsinda yakoraga imizi cyangwa byari induru mu Rwanda anga kugeza abone umuntu umustari byabigoye bigira kuri urumva Platini ni umuntu yari mukuru icyo gihe urumva akora amahiti urumva bakora amahiti kuko yakiraga n'imipira nawe none bigira kuri rwa rwego usanga abastari bose mwe mukorana bari kugenda batere ntambwe bajya hanze Platini abana kubona ko muziki ari ikibyingenzi aguma mu byanyabyo kigiye ari kirimwe na Thames bakoze amahiti barabaniga bro bakoze amahiti mu Rwanda ngaha indirimbo bakoranye n'umuntu zamaganya nazo indirimbo bakoranye n'umuntu bita ngo niba ari Jay Polly grand indirimbo narayeme bro ziko nira verse banze nkibuka sindi bizamura dagiye kuvuga nkuririmbere ko rwabaye urumva bigera abantu bose atangiye kugenda bakora ubukwe igifunguzo bigera bakisigira umuntu twa Platini bose bamaze gukora ubukwe bose bamaze gukora ubukwe bigeze ahandi ubona ko ibi byamaze kurengera kandi ngo Platini ngo arakuze Platini ni mukuru nakubwiye ako se reba makaca ukuntu angana makaca ni muri saga zose zabayeho zakazo oye agareka dufata umuntu wa mbere fata urumva uyu nguyu uhano gutya uyu nguyu ufite ahanze akunda kuba benshi ni hano kwa hanoze mana bamwita nde Danny Vumbi. Yego sha. Danny Vumbi buriya uzana indirimbo zose byabihe byashize zirandimbo za kera. The Brothers. Eh uje Brothers yewe barabana. Kiragihe Dream Boys arimo arakora. Uza abana afite ikintu bangana. Uramwarimo? Eh afite umuhungu bita Jay-Z. Sibyo? Naramubonye ejo ndi yarakuze sha. Igera kuri Riderman. Mhm. Riderman abana be ngiye. None Riderman mbarako Platini mutanze kuririmbe iyi nyine Riderman mukuru kuri Platini. Inde Riderman ni mukuru saburiya nah Emery check leka nkubwira akakantu urumva ushyo bamakaca urumva uzamukije na sosi inde z'abantu bose bagiye bakuruke bagira n'imiryango bafite n'amafaranga mane urumva umuntu rero rigize ibamba ni The Ben pamerera muri yo yarubwiye ati iri jisho nta kugwamo aramuturumbura mutamanye Amazara ya vitu. Eh ati rijisho ndutagwa muretse. Nza nkuka. Nagutka. Ara baro bari kunda munyanga nago ndisere cyane. Mundi bitko. Kurika no kurika. Urakoze cyane. Urufunguzo rugeze ku muri twa Platini. Urumva mu gihe Knowless yaramaze gukora ubukwe, urumva n'ubuta crema. Birangira inkuru subera udubi Platini asanga niyo muntu uhagaze wenyine muri gengi y'abantu bita ngo bagire inkuru ikintu bitubwiru bazi kubika ikintu bitibanga asanga niyo muntu usigaye yanamye ku muhanda nk'agasozi kubera ko urabizi neza ko Christopher yaramaze guturumbuka muri na music umuntu bita ngo King James yamaze kuvamo yigende urumva mbese buri muntu wese wari muri atsinda hari asigayemo abantu babiri kandi asanga n'undi biranze ubwo TMC nawe yaramaze kwigira hanze yigendesha urumva bamaze kumuca ibice bya ibice namaze kwibona urumva yigira hanze abashuti b'abavandimwe biyo bose bazera yembonye bamujyanye ku marembo y'ijuru mu barakomanga burango nayo yarakishijwe nyine sinzi impamvu umuntu wese ufite inkomoko yacu bimugora kugira ngo ngiye sinzi mba numva nyine kwa accepting wondi we ngiye n'ikintu kingenze bikubwira buri wese n'abantu ari kubyumva byemere wondi we ngiye ndamwemera reka tuzamuke ibyo nimaze kuba gutyo TMC unako Platini abona ikintu byose maze guhinduka aravuga ati ndashaka mu rubasi ngiye nakwitsimbaho akajya moza amarira yego mani haje umukobwa mwiza w'ikizuba bita ngo Ingabire Diane urumva aramureba neza mwaka 2013 aravuga ati ngiye ndakwemere papi yego sha papi bad money baba ari kumubwira ati ngo sutama fata mano zindi murazize iyo ndirimbo ndayize uramuri gari jaje bro abwira umuntu tango Ingabire Diane wanyemera tugakora ubuke tugakundana bigakunda Platini navuga ati rero ndabona uri umusore w'igikwerere mwiza cyane nta kintu ubaye urumva witondaza kubwira kantu nakubwiye ku jambo natangije icyo bitango yatinze mu rukundo nakubwiye ku cyantu bitango LGBTQ urumva naje kuri kubwira ahantu uraza gusanga ibindi bikubwira we sinize kwera yuko nyine babagira inkuru ubwiru gusa ariko ndaguha gakegeshwa nk'umuntu uzubwenge uzagenda ure byawe uyu muntu utaneme Platini byaje kurangira akunda no mukobwa bita Ingabire Diane mu mwaka 2013 kugeza mu mwaka 2017 bivuga ko bakundanye imyaka 4
cyaho urumva kuntu yatinze mu rukundo umva nyine umubwiye ikintu kare abakobwa bakunda ibintu byiza uwo mukobwa arebye amoni byo ntago byashobora kugira kundera imyaka igera ku 10-15 plate icyo gihe cyumvaga yaremara byo ubustari bwe yashaka kugira ngo awe wenyine kora kora bisika abastari bagira ikiri cyo kujomba igitwano hose babonye simbi mushinja gusa ariko abastari bose igintu barabizi none byagera kubwira ugabantu muri Kina Music numenye na stories zabo kora ko buriya nabantu bagira ahantu bajya kunwera mu kazu kabo bagira ukuntu bakora ibiganiro byabo nta muntu ukimenya story yabo usibye umukira mugenzi wabo wabashe ko wabikora n'uwo bita ngo Karomba Gayer niwe bigezeho ni wakoze ibyo byonyine arabatobora yinjiramo sinzi niba utari kuvuga ibintu ndabikubwira nk'umuntu ngiye bagura street bro Nyamirambo hanga nta muntu ngiye utanze kavukire Mike Mob wewe numbonye ubu ngubwo gusa ariko kwishinya inyuma kamera nasanze bidakora birabye ndeka mbikubwire ubyemere nabandemera bandemera bakimbona azaba nkandere ingabo avuze ngo bazadukunda ko twapfuye sukene kunkunda ariko napfuye reka nguzamure umurahanga icyo gihe uwo mukobwa butingabere Diane yaramubwiye ngo ndabyemeye ko dukora ubwo tunakundana na yewe nabantu batari bavuga ati platine igiko kirabaye bidacimitsi haza wa mushuti wanje ta Fisto tubona amafoto urumva Fisto urumva azaregeye aza n'inka yagatera Fisto yaraje ati ngende umudespo ngerwa kasha makokero anjuti yawe araza ari darapa abere ku kuna rivairo abere ku byose afite amafaranga atabaho umukobwa atavuga ati platine ntago tukibirimo ati toka kure ya nkuru ya platine agahinda kiwe na rwa rukundo yagondaga kuvuga ngo urukundo rwose kuko indimbo zose yarimbaga zari z'urukundo bro byaze kurangira akomeje kicara ku yanebe buranga ubukene uranabwiraga wo bwawe maniga ubukene afande boss ubukene ugira ute uranabwiraga yurebye nabe gira umuntu waho uri wese mana uri umve ko uzapfuri boss bro nago uzapfura umukene mana kavukire zose ndabibabwira buri gihe muzapfa muri abakire ariko uzapfura umukire yego iki kintu uzakigendana mu mutima wa kigendana platini birangira urumva uyu muntu wari waramuhaye urukundo akamuhoza mariya yuko TMC yaramaze kumusiga agiye birangira yongera mu buroza umukobwa aturumbuka ajyana n'umudesperate Fisto wavuze ngo yamuhoje amarira wa muhungu azi agenda hanze arugerana mu buroza aranamuhoroza pe aranamusiga aramusiga arigenda platini abantu bakomeza kumurira mu rwenyo rw'abasitsi baramusekera cyane baravuga ati ibintu bibaye bibi cyane platini ushobora gusanga ntacyo ariko ntiwirengagize ko platini yari wa muntu witwa Biryo Wiziritse kubera yuko ngo n'amafaranga yiwe buri kintu cya mbere utazi ntagaribwa nta muntu wese upfa kuyabonaho Biryo Wiziritse kubera ko ngo muri TMC w'inshuti yacu urumva ngo ni inshuti we nyine ngo yavuka imurenga yavuze yuko urumva ngo niwe muntu amwigisha ikintu uta ngo gusaving buriya ngo yafata inoti y'igihumbi akarya modesi magana nka magana arindwi magana inani bagarara akagenda akayatsimba ahantu uwo ni inde platine na TMC ariko rameze buriya ngo yamukuyeho umuco wo gusavinga nyine kabisa reka nguzamure rero umuco wo gusavinga ushobora gusanga nawe umuntu watumye urumva baguturumbuka bakigendera platine aho ntabwo wasebeye yarasebye warasebye kubwo gukunda ibiceri cyane ariko ni byiza kubera ko abana b'igikondo mwese ndabizi neza umuntu utaratuye mu gatenga cyangwa se ngo agere hari ahantu ibintu nabone ni akasa mutwe ubwo platine rwa rufunguzo wamuhaye rukomeje kuza hirya aracyari ukiki arebye abona ibyo bintu ntabwo bibaho ntabwo abasha kubyakira bro abona ntabwo yabasha kubyakira bigera kuri level avuga ngo ngiye n'uwaza wese namwemeye reka nkore ku muntu waje rero uzi ukuntu ngiye niba hari abanyamakuru bazi gukigita inkuru niba sasa batubwira ukuntu Olivier urumva nako Olivia yahuye n'umutango neme platine ibyo ntuhari umuntu ubizi ntawe ubizi sha nibyo nkuru batayikubwira nuko utamenye ukuntu platine byari byagenze buragiye ushobora gusanga wenda barahuye muri club yasinze kubera kuriya mukobwa urabizi n'umuntu akunda kuryoshya kuko uriya mukobwa mbere yuko ajya avuga ngo yatanye n'umugabo urumva ngo basinze kiriya gihe ngo yanyweye akantu kari akaba ari bahitaga ngo iki akahe akaba ari umugore wa platini yari yagiye kunyweramo agatana n'umugabo urakazi ntago ngiye no kukamamaza reka nkubwire ngenda gucegetera inkuru mbere hari ubwo amara ashaka kukubwira kubera yuko mbizi neza yuko hari abantu bashobora guhita banyitwara mu mwikomo ngewe ntago nshaka kugira ngo abantu bose banyange abakire noneho bafite ikindi kibazo bora ngiye mbaye mana ngiye mbaye ofo kuko ngiye abantu ngiye mvuga n'abantu banyanga benshi tuzabona ntago ucegetera inkuru nkazica ku ruhande zimwe na zimwe ukagira ngo uyu muntu yaragiye aravuga ati ngiye n'umukobwa wese waza namukunda sinzi uko bahuye aragenda ahura n'umuta Olivia ari nawe mugore wamubeshye ko babyaranye
urumva kagandi kuruka kurenga kugeza ku rwego rwaho platine byageze aravuga ngo umuziki numu nca kureka nkigendera yego sha ibi bintu kubwira namakuru ya nyayo ntago ndije guca ku ruhande ngingo nkubeshye ibi bintu abantu mutajya mubwirwa ukuri mbyangenye nibareba sinca kubemenya urebe hano hano ubu platine aravuze ati ngiye bitewe nuko wenda nshaka amafaranga cyane ngiye kwigira hanze wa muco kugira ngo asohoke n'abakobwa iteka rabizinze kabastari nge sinyamyemerera ko abajombe gitwe inkuru zaje gusohoka zivuga yuko platine ajombe gitwe ubita ariya kuru ni ibintu byavuzwe byaravuzwe ibyo bintu urumva hanze birasohoka nga inkuru zagenda zirangira zaramuka zigeraho platine byaje kuzamuka bavuga yuko umwana urumva yego sha atabayuwe atari nuwe abandi bagenda tanga amafaranga kugira ngo waze kubihakana Ubuse nago nabonye abantu bavuga ngo nago umwana ngo uramwana ngo inkuru sitanye nago bavuga ko uramwana ruwe Abantu babihakanye nababye mise babonye Yego sha Ababihakanye ni abantu bari batumwe Nibwo injuti zawe zandika senza zivuga amazina yazo Zandika Zage zijandika Je nacu tengero zabaza Nari wende uri umugome kora ko narwe gukwanda rubo Warasebyerega mwana ujye byemera urumva usanga abantu bose bagiye bijandika mwahanga mwibintu bagiye baturumbura musanga ibiryo bagiye bakora biragende birarangira musangira musigira muhagaze nta kintu kimwe musigaranye Turagenda urumva nkugeza aho urumva uyu muntu ita platine mugere marashaka amafaranga arimo arakwiranzu niba ubyibuka neza muhereka nkubaza igihe ari yakura afata umuntu bita platine akamujyana hanze iki gi platine nago yagakora ubukwe ashaka kugira ngo bakiranzu etage ya miliyoni 200 ibugesera sha urumva iranze arimo arubuka iki kiri hasi atarubaka nyira byo hejo byose nginzi se neza kuri akuntu kiragihe Urikaye ko yakundaga no mukobwa bita Olivier. Cha bari baraho nyine. Barakundanaga ariko bitarajya mu itangaza makuru. Nono igiye amaze kugera hanze hariya. Amaze umukire wa mutema faranga ni umwibuka yarinde. Muri 1%. 1% uramukire. Urumva? Wa mukinira radio kugira ngo. Urumva? Ngo uyubake amafaranga amaze n'amafaranga. Sari yakuru ramuhaye. Yego sha. Byaje kurangira umukobwa bita Olivier. Avuze ati ndabikeka ibi bintu. Niyo mpamvu ufite amakuru sha. Eh. Icyo gihe se sibwo nari yakuriye isa kore ya filme. Ngo izace ngo kuri Netflix harya. Yego. Bakayizana igahita ica kwikitwa ngo ni East Netflix. Ariko we. Mega ko batubeshe. Ariko ndagomba kutaramuze ko gwabajisha igikombe ngogereza muyoboke ngo ari ukiza muyoboke rero akabije kwikundisha ku muntu bita ngo crema man yaba kigisa amafaranga menshi bari abantu mbyenge babwira ibintu pe mujye menya showbiz ukuntu yibatse ahangaho usanga umuntu uzi kwipanga akazi aragenda agatigita kugeza ku rwego rw'uko abantu nka ba The Ben niba mwarabonye ifoto ejo bundi umuntu bita ngo Miss urumva giye bamwataka bavuga ati ese ko twabonye abantu bari kumwe nababo Wowe wari he tukumirwa Tini cameraman wamfura Urumva abo foto ye Gore cameraman Kandi beko twaje kusangira foto twabonye yuko itafotorwa n'umukozi wa hehe Ko bayiturumbuye hano hose yari irise Kuri platform zaba sa yiturumbura Hara isibye nyine Reka ngubwire Ibintu sindi kubigaruka ibintu ngo ngiye ngaruka kwinyima ngo ndiye mvuga ibintu byabaye cyase nyi iki niki Ahubwo nuko byaje kurangira umva iyi story kundi kwigwereza hari umuntu tajya kubwira uyu muntu utanemeye platine ibi bintu by'urukundo ntago byize muhira uhereye kuri uyu mukobwa wa mbere yakundanye nawe bora nakubwira nabandi bantu bajya bwira nuko ngiye umuntu utajya muri kamera imbere kamera baranyiyamye sije mbivuga gusa ariko wenda reka tuvuge kuri ngo bitaho Olivier kuno yari janditse amafoto baga bari kumwe ngo banasohokanye barabonaga amafoto bajye bayaryaha yego sha uyu ngo bitaho Olivier rero urumva byaje kurangira avuze ati ngiye ndi gukeka yuko umuntu utari yakurajya nc'inyuma n'umugabo wanje bambotse sha ari akuru ntamenye nakuru umugore wese atabitekerezaho niba ariko uze nge unyitonde neza kubwiye kuko ngewe niba avuga inkuru nyinshi ndeta kugora ku inkuru ndeta afata umuntu bita Junior Giti urumva Suzi kwageze gutaruka n'umugore we byo nabize bigeze kuvugwa bize ko oya yaragiye no kwa n'uko ariko bivuga mu kiganiro ko nayo mirene ajya bongera kwiyunga baraze mu kiganiro ntabwo ugiye kujya bintu umuve wo muntu Bruce Melody ntabwo byamuha ibyo bintu we ndakubaza iyo ntabwo yari kuri Bruce Melody yego nyine buri mustari wese byabaye ari kumenya umuntu wari inyuma y'ibyo bintu ndaje mukubwira izina ryiwe icyo gihe umuntu witwaga urumva kandi nkuru azi gusanga ihuwe n'umuntu bita ngo unyine uyu nguyu ndi kukwereka ahangaha platine mubaye gutyo icyo gihe yakunda n'uwo mukobwa sinzi wenda nuko warusha gusanga bitero ko atamutagamo neza akavuga ati wenda ko atantamo urumva wenda ushobora gusanga wenda nka platine
mu gihe cyo gukubana urumva ataramukubaga urumva atarakubaga umugore we yibera mu gihe byo kuvuga ujya hanze kandi amakuru namaze kumenya nuko igiye Platini yari ari hanze yaragiye gukora icyo bitango Texas yari muri Texas arimo akora bya bitaramo byiza za shows za tua yari ari kumwe n'umukire bitango Karomba Gaelle naje nakubwiye mbere uze kwibuka neza ko Karomba yari ari mwibiye mwe muraza kubikira bitango LG ndaguhereza buri somo ryose uze kubyumva neza uyu muri Karomba Gaelle niyo muntu wari kumwe na Platini igihe yari agiye gukora bitaramo hanze Platini ubwe yarabyivugiye amagambo aravuga ati nge Karomba Gaelle yaranyakiriye amfata neza mu busitari bwanjye kakodiyo si ugafite ndarifite ariko nge ntago nshaka kwibagisha inda uzagira icyo azaza kumpiga ndimwumvishe urumva yego nzende ko bihari mani njye nawe njya mvuga ndi kubeshya mani kubera yuko urumva byaje no kurangira album yo bita ngo baba album yo bita baba aya prodinze kuri platform ya Coach Gaelle bita ngo East Flix ibyo no rubize East Flix ni ya Coach Gaelle ni ya Coach Gaelle ariko none iki gitungura ni kimwe rero manza kubwira aka kantu nuko baba bamubaje ngo urumva ese ko waranditseho warafase album yakayishyira kuri nuze y'urumuniga urumva ya Coach Gaelle byagenze bite umukuntu yasubije aka ariko nshaka kumvisha East Flix cyambere sinzi niba ari ya Karomba Gaelle uyu ni baba ubyumviye ariko ivugiye ngibyo urumva aravuze ngo cyambere ntagazi yuko urumva ari ya Coach Gaelle East Flix kandi uyu East Flix urumva ngatazi ko ari Coach Gaelle bari kumwe mu bitaramo murabyika icyo gihe urabyika igihe aka kantu zo kukaruta afite impamvu nkakumvishije ubwo niba arakavuze nyine ubwo kumvikanye abantu mukumve neza byaje kurangira urumva uyu muntu utaremeye Platini urumva man yigoragoje aravuga ati ngiye gushaka ubyo nari nkuri iki gifwe urumva iki gifunguzo cyako giturubika gite man araza ashaka n'uwa mukobwa yita Olivia aramushaka bakora igikuri huti huti za danje cyaye baze we kandi amakuru amaze gukura nuko uyu mugore yamaze kubona yuko afite umuntu bajyaga iki n'iki biseganya urumva mu buryo umwe cyangwa ubu birangira uwitwaga uwitwaga Platini bamushyizeho bavuga ati wowe ngwino hano ukore igikwa kare kurabona ko ugenda ubyanga biranga Platini nawe rebye abona ibintu maze kuba ikibazo umukobwa se kugenda mu itangazamakuru barimo baravuga ati kutamushaka ese nawe wabaye nka King James kandi King James wataratweretse uwe cyangwa wabaye nka Rock urumva baravuga ati ibi ntabwo bishoboka reka dushake ibishoboka byose ukore ibikwe niba ari n'inkunga tuzigu Kina Music baricara inama zabo z'ubwiru ziraba yego sha umuntu witwa ngo urumva Tom Close ujye ufata ibyemezo bikomeye cyane arabwira ati njye ntago ibintu mbyumva kora ubukwe ikiba kibi Platini aremeye aravuga ati njye gukora ubukwe ako kanya abantu b'abanyamakuru bose barahaguruka baravuga ati invitation zacu ubukwe bwarabaye bajya no murenge urya garagaye imbere y'abanyarwanda mwese urabona ko Platini akoze ubukwe ariko kuri pressure ivuye ku bantu bari muri Kina Music nanone ku mukobwa yaramaze gukunda mu icyo gihe ariko umukobwa akaba afite undi muntu bakubanaga ku ruhande kubera kuri uwo mukobwa yakundaga ikintu bita abadiyasipora ndabikubwiza ukuri yuko nanone isaha cyishaka mu diyasipora ushobora gusanga n'uwo batazatinda amakuru ngenda kuye ku muhanda ari kumbwira ko uyu mukobwa na n'ubwo ajya gukora ubundi bukwe ku mu diyasipora amahanga abadiyasipora wagira ngo afite ibibazo by'amafaranga wajya bashaka ko bayajugunye byaranze iyo umuntu yavuze mbona umva wagira ngo ufite amafaranga yarabarenze nawe baguhe ni 0785 99 48 32 mwamfura ni ukuri izina ni rya rindi Yosu irumva Joshua irumva sha afite akazina keza mama ni umuntu so nakwita hagi sinakwanga kwita nabi wewe bana kwise neza sha vienge bro witonde vie wanje mwana nubwo ngiye vie ari miserero kumva vienge turahuza tukahuza nyine na muri erega nazo zidakomanya amahembe mana ntukazi uyu mwana homu urumva yirwa wangurukana kuriya ugira ngo nago ngiye kuba tugurukana kuriya ngiye ndi umwana wo mu muryango urumva nyine niyo nananira cyase akabibaza runaka turuye tugururuka ntago kinanirana ntago kinanirana n'umuntu w'umugabo nkayo yananirana ubu ubu wamaze guca bugufi wamaze kubona ko wasebye utuca bugufi bro reka nkwereke rero ngiye noze yuko urumva ushaka ukina indwara yirata sinongeye no kuvuga n'amagambo menshi uzi ubwenge ubwo ngo yabyumvishe
wewe waranasabye kwanze singaruka umwe twikomereze sha inama z'igitaraganya zikomeza zimaze kuba umuntu bita platini abakoze igikwe amaze gukora igikwe ahita subira hanze kujya gushaka amafaranga baranamutwerera koko amafaranga barayirukanyije kutanye kwishyira mu ratwe se barurimo oya ntago nari imirimo ntipanga kazi ntago nari ndimo pe akugiye kaneza kare mu bantu urumba wowe na DJ Bob mwipanze akazi muri Kena Music Inderand wowe na DJ Bob dukora miki kugira ngo ujye amafaranga baraduhaye inkuru zawe ese muri twakipanze ryari muhe mwaka ese ngiye ngana na DJ Bob nese DJ Bob muri kuri muri myaka imwe uzabaze sha Muhire Johnson uzabaze sha Muhire Johnson promoter DJ Bob utungana gute DJ Bob uziko nandi mu hantu tamusanga mu ba DJ bose usanga DJ Bob ariyo ariko nawe nuko uri kimana uko mwasebye ariko mwakoze ikintu kingenze urashaka nabonye akantu ka DJ Bob arimo aravuga ati sha umuziki wanjye nyine wari warabaye bazi warango warangwatire n'umukobwa twakundaga aranyanga numva ganda karanyisha yo yango ugize mu rero yo duyagize mu reka nguzamukire ubuko yamaze kuba baba experience ahita yigira hanze urumva ajya gushaka amafaranga yo kugira ngo yubake inzu ya etage azaturemo n'umuryango wemeze neza ubwo inzu yarimaze kugera kuzuba arimo arakora cya screen bari guhanagura amasuka arimo arakorwa umuryango asiga ahantu hatekanye umugore we yavuzwe yuko byaje kurangira wa mwana anavutse ariko ikintu cyanungwe nuko Platini atigeze amenya umwana ahantu yanditse warubize ibyo bintu se n'ikibazo nyine Platini na Nisa no mu mategeko umwana ntaga mwanditse kandi akenshi ifishi ikorwa ibaze ku myaka yibwe ibaze umwaka w'igihumbi kimwe cyane mirongo icyenda n'umunani hari umwana ifishi ikorwa ataravuka nyine ndakubaza cyangwa kikingiza aba kigira gute itariki wenda tuge ya mbere z'ukwa mbere sibyo igihumbi kimwe cyane mirongo icyenda n'umunani umuntu atangiye gukora muziki igihe na n'isaha iyo umwana avutse ntabwo amenya ngo bimeze bite bivuga ngo afite ahantu aherereye handi yibereye muri tubaze amafaranga ubwo bivuga ngo nyina niwe uzi se w'umwana kuko ndaje gusobanura ikintu cyaza kubanga muri kiki bajya kugabana bira bindaza kwigusobanuza ku byanjye tunacyunguza uburyo umwete kugira ngo abantu tutaza no kubarambira abantu bimanye ko basigaye ari bize yego ibyo bintu byose bimaze kuba baba experience amaze guca mu bintu byose kugeza nageze kwicara akavuga ati ngiye ndumva nshaka kuva mu muziki byaje kurangira yemeye gufata icyemezo aravuga ati ngiye gukora ubukwe amaze gukora ubukwe ahita ajya hanze mu kugira ngo aze gushaka amafaranga umugore atangira kuzagerageza cya gihungu cy'ishu tibesha bajyaga bajyana no mu tubari ahantu hose bari kumwe akacyita ngo ni cyande cyakazi ni kiwe bikundanye birajyanye babyara barabyarana hashize iminsi umukobwa birangira umukozi urumva ahamagaye bose aramubwira ati Platini ngiye bimeze nabi ndabona imaze kugera ku rwego ntakumva ndashaka kugira ngo uyu muntu w'umukozi wanze nihanga umwirukane kubera ko umukozi yarabanye na Platini muri ghetto mbere ya byose ubanze umeke kintu amwubaha uwo mukozi ntabwo ari umukobwa yari umuhungu maniga iyi ari umukozi wa he wa Platini babanye muri ghetto hari umukozi wa Platini babaraga muri ghetto mbere yuko ajya kubana n'umukobwa witwa Olivier uwo mukobwa ni waje gutera ibibazo bikomeye cyane kubera yuko uwo mukozi yagiye asuzugura mabuja amaze kumusuzugura mabuja aravuga ati reka mpamagare bose aramubwira ati bose inzu yahiye ngo inanga araza hageze ibintu binduru birangira noneho umukozi avuyemo mabuja aramubwira ati ngiye urabyibuka neza nibyo kunyirukana uruka neza kucyagiye wacembaraga n'umuntu ahangaha urumva ibyo byavuzwe ku muhanda ahangaha mutaza kubinyibukirira ngo mugeze kungurukana biza kurangira umuntu witwaga ko ari umukozi bazanye mu banga asenye mabuja yaravuze ngo ese igihe wazanaga n'umukozi n'umugabo ahangaha mukara nimugoro ahangaha bose ari muri Amerika yaragiye hanze nigeze mbivuga ibyo bintu uvuga ko ngo usuzugurane Platini biramurenga yese rukanyira he mu kizuru muri Kina Music aho inama mu gacaca zibera baricara bavuga ngo iki niki bacoca amagambo uramubwira ati rero Platini uko ugiye kugenda bla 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 ubwo ni Tom Cruise wabagaze imbere na Kirema none ikintu cyanunguye ngo ni ukuntu Neri Ngabo yari afite ubwoba ari kumva izo nkuru Neri Ngabo ngo yaragiye ajya hanze nyuma y'urugi kubera ko ngarango ugiye piano urumva kakazaga ikintu gita ndavuga ngo se ngo Platini baravuze nyine ngo urumva ngo baravuze ngo ngo umwana wa Platini ngo twasanze uyu mwana ataruye arumirwa urumva Neri Ngabo ngo icyo kiramurenga aravuga ati saba sitaratu ubu turi gushaka amafaranga tuba dushaka no kamera ngo aragenda akagima kuri piano kajya yikandagama na kabyina ngama na kabyina urumva nyine ko kuza nyine ubwoba bwa murenze ubwoba buramurenga urumva none umuntu bita ngo uyu gute ngo wakora producer wabo yifashe ku munwa we man Tom Cruise abagira inama aramubwira ati niba ari ukuntu imeze urumva niba ari ukuntu story imeze urumva fata uyu mwana umujyane kwa muganga nako umujye gupima DNA test mureko ni imeze ikintu iki byo mwana byumvishe
baragenda bageze mu yana na wundi muntu wayitanga atari Tom Cruise si umuganga se yego urabizi neza ko ari umuganga muri RBC urumva amugira inabwo yapimije DNA test basanze DNA test sarize neringabo ngana no marera mane yaramurenze ngakina piano mende amano yenda kuvamo arabuga ati ndapfuye birarangiye ubu stari turi gushaka niwe rukomeze birarangiye mane ati bizadukoraho aha umwandiko wanje ubu ngurigo meze nkaho kimuke bita intermission aha ngane aho hantu besha abantu batazi rero ukuru byagenze uyu munsi ubu tugeze mu gihe zamura neza kubera ko ngeze mu cyo bita ngo umuriro wa intermission nyuma yuko inkuru imaze kumenyekana ndetse banafata n'umwanzuro mubwiye ngo fata umugore umujyane n'umwana upimije icyo yita DNA yego nyuma aho byagenze bite shaka vuba ukuru byaje kurangira rero nuko nguko buriya ngo umuntu bakundanaga uyu mukobwa yita Olivia Olivia afite undi muntu bakundanaga ariwe tegaga ngo umubyara bitaga Olivia uwo muntu mwibuke neza urumva uyu nguyu yaje kurangira yijanditse mu cyo bita ngo itaje ya miliyoni 200 aravuga ati ngende ashaka kugira ngo itaje urumva nange nyigeho tuyiryeho kubera yuko uyu mugabo yakuryaga amaturu wenda sibyo kandi mwarakundanaga kandi uyu mwana nuwanje esenderera ati ni ikiguzi ngiye kumucikira inzu turigabana induruzi bazirahagurutse platine navuga ati nishoboka agacaci namete isubirayo isubira hari ahantu Tom Cruise yumvishe ibintu baravuga biramutangaza ugusa ikintu bamucaga neme platine baramubwira ngo ugomba gutanga miliyoni 35 urumva ni imodoka nshyashya kugira ngo nkure kugende wenyine inzu tugikurekera Tom Cruise abyumvishe arikubita aravuga ati ntago bibaho umugore we uramuzi neza twisi akibibona aravuga ati nange ntago naba ndaho ngaho yasaguka nigendera inzu bayisigamo onde banyiracyo mwande kina music abahanze bose basigara mu ngaho nyine babana se bariya igoroma bono nundi ntagajumba igitwe byaranze urumva indi rusubira hasi birangira platine bimurenza aravuga si binda bigenza ne none kobera ko inzu yange yaravunikiye bari gushaka kugira ngo werye nkaho nigeze ngira ikintu bari gushaka kwirya nk'ibigori shabyo byanuza muri dogo rw'akundo rwa platine kubiye kuva munsi wa mbere atigeze agera amahirwe zamara kandi karembo kamagorwa sha ibintu birahinduka nibwo yanditse na album bita ngo Stray Mama yari era album rezaje yandi bita Stray Mama Stray Mama neza ndi musore mama n'amara vuga abasore yenda mujye mutekereza birangira inkuru yagendera zamuka kugera ku rwego rwaho aka kanya platini bagena mu rukiko wa mwaka gatanya mana umugore ngo niwe wabishyushyemo ariko mbaza uti byagenze bite kugira ngo umukora abishyuyemo rero ariko ujye umbaza nuko gituma nkwibariza ibyo bibazo mbwira shaba mfura we ikintu cyabiteye ni uko umugore yamaze kuvumbura ko afite umudiaspora uri hanze uyu muhungu witwa ngo Olivia waryamanaga na mubyara wita ngo Olivia urumva yego shaka bivugwa yuko ngaro baryamanaga byaje kurangira Olivia yiboneye mu desporo hanze ugiye kumutwara hanze aravuga ati rero sinshaka kwijandika mu rya platine ngi nkuru ndayihinduye mugomba gushaka kuburyo musubiza ibintu byose mukabishyiza muri vidubi ndashaka kujya platine dutandukane niyo bashyushye kugira ngo yake gatanye umugore ngura platine amaze gushyuha dore ikintu cyabaye sinyiri sinshaka kunzamura ntazamuka ngaha ndakubwira iki cyayima cyabaye byaje kurangira urumva bamubwiye ati kugira twega tukwemere ko ibintu birangira miliyoni 35 urumva ni imodoka nshyashya bahita bajya muri kina music bacancura hasi inama ziraba ibintu bimaze guhinduka bahamagara pare nasebuka ntumbwire ngo nasebuka niba bamuhamagaye si pare yaza wenyine urumva bahamagara pare barongera bahamagara na papa w'umukobwa sebuka araza arahagera yumva ibintu barimo barakora platini wabahaye inka platini wemeye kugira ngo yicaze abasaza wabo bose abicaze abo ba platini abaye hari yari kuri mana marira yaturitse aravuga ati ntago bishoboka uyu musaza uyu mwana w'umukobwa niba ari umwana umva gusaza baba yahasebeye ku rwego gutakumva baretse ko nta mukobwa Olivia ya we yarasebye simbye bako kavukiye narasebye ariko nawe yarasebye kumusha byaje kurangira ku rwego utari kumva yuko umuntu bita platini urumva bamubwiye ngo ibi bintu ntago tubyemera amafaranga ntuzayamuhe n'iyi nzu uvuga ngo muzagabana si yakubyari kandi byaragaragaye point yange rero aho ndikubwira ngo ni kujya platini atamubyari ese iki gihe cyose ntago yajombaga igitwe babana cyangwa nuko arafite ukuntu yijandika kwa hariya kuru ni ikibazo cyangwa nuko koci Gaheri urumva mwese mu muzi n'ibisomye kabitamira ari inshuti nawe kandi bakaba badashaka kugira ngo bashyire amakuru hanze ni ikibazo icyo ni ikibazo buri wese yagakwiye kwibaza niyo mpamvu yatuma inkuru bwa mbere n'intambere ryose ubanza uyumve neza
mwege mutekereze nakugenza abaherezo bwino mutazi ibintu fitaho biva uhere kuri ba junior ugere no kubande bose abanga baroke nabande bose nabanze bose ndikubwira abastar bose baje batandukana n'abagore babo ari ugasanga umuntu uri hafi ari kubafata amaboko ya mbere nuwo bita Karomba coach Gaelle nuko afite umufungo urenze wabandi se wowe ndakubaza nuko afite umufungo urenze wabandi ntago mbizi none aka kanya wowe bita Neme Platini nyuma yo kwitabaza aba manager n'abantu bose bakora mu nkiko bakomeye cyane byaje kurangira urukiko rwemeje yuko amakuru nakuye ku muhanda arimo aravuga kuri urukiko rwemeje ko urumva umuntu bita Neme Platini inzora yitwara n'umugore nta kintu yaribuze kumuhereza nkuko papa we yari yabivuze tunugira ikintu umuhereza umukobwa yigize isadunda peka we birababaje bro uruvuga ngo urushaka umustari umustari man umustari utazigira bafefero ku mugore we umustari uzaba rirukaga nari yakuru asari yakuru urabona umukobwa ari mubi reba ariko shaho runo yikoreye inyuma ye ari yakuru ni mubi ndako ari kuri mubi oya sha yanwe ya mata ni umukobwa anwe ya mata nese ari akura akubwira ati takaramo wabigenze ute watekereza na kabiri ko nkuzi wowe nibikecura bigurukana man ibintu byamaze kugaragara ngaho no kora guye entertainment nyarwanda ngewe naje gusanga nta busobanuro bwayo ari yakuru urumva aho uri hose uvuga ko ntago nkwanga rwose gusa ariko ibintu mwaze ntago nyambikunze pe ntago mbikunze man yo gwishubwi bamushakira undi mugeni genda vuye kigaje ntaraje buri yanjye byarangiye man nge byarangiye kandi urumva nuko utaje wemera ari uko urumva uri busobanuro bw'amagambo tukubwira amasomo ari kubwira hangaha abastari bose bazafatira mu kitegerezo kwera yuko buri mustari wose uri kubona hangaha even na skate byamubayeho abona nge barasubirana sha cyaro ko ntazi buye ijambo ugasanga wenda kunguruka shaka vuki nzi buri nkuru uruzi ibintu byambayeho indese nzi buri nkuru y'umuntu wanjye ubije kigano nigende reka mbabwire ko twari twiciye kwa Urban Breeze mu Nyakabanda aba gufite services zitandukanye zirimo nka sauna steam ndetse na massage ndetse bafite na promotion yuko ushobora kuba watanga $10,000 byonyine ukaba wahabwa sauna na steam mu gihe kingana n'ukwezi kose n'andi mafaranga y'umurengera bagufitiye ejo bundi hari umu sister wansekeje ntago nzi ko n'abakobwa bajya bakenera abantu babasirita arambwira ati se abaye umuntu usirita ndambwira to umuntu arahari ati sha mfite ibibyiro Marume kubyo kiganda kure. Yangati mfite ibigiro. Yamwate sha atugenda ati baraza umva tumutipara gusirita n'ugiye kibazo. Sha ariko yarambwiye ati umbona naryamye bakinsirita. Ati naryamye ati umva ati nibwo bwa mbere ndyamye ngumva ko nsinziriye. Cyangwa na bujombe igitwe. Oya. Njye na. Muri sora tuzintu bera mushaka gusaba bujombe igitwe. Ibyo ibyo ntabyo mvuze byo ntabyo mvuze. Je mama mbabwira ngo. Ngo cyako kwa wena cyo kiteretse. Niyo mama mbabwira ngo. Ngo cyakoze byuma. Ngo kigusiri shado kuri ko imana uyu muhungu usiri tanga. Yakoze ba. Oya hari n'umukobwa mwana. Ariko uri umukobwa. Ari umukobwa sha mwiza koko shaho. Ucyakimye iki kiyo. Kandi namaze konase kumenya yuko hari abagabo. Bakina nyina abakobwa basirita. Bitari na bya indi yo vuga ngo byiki nyina umuntu ukeneye umusirita. Yaba ari umugabo akagusirita. Yaba ari umukobwa akagusirita biterwa n'amahitamo yawe. Urumva? Nese wowe nabi ibyo urufite? Eh bro. Ngiye umukobwa wanjye amaze yabyutse akora akazi kose. Eh. Erega amaboko atagira mu mugongo nyine bushakira undi amaboko nyine hagera. Ariko ngiye mpa nkubwiza ukuri ngiye ntago nzi kwijandika. Bara ngiye mvuga inkuru abantu bagiye cyeka ari ubugome. Buriya niyo nkuru y'umuntu umusirita ushobora gusanga hari nari marahisha. Usukira. Oya nago nago ngiye bigamije ibindi bintu kandi. Yari umukobwa yarageze neza. Aho buriya kipanga kazi. Uwo mukobwa urakeka man. Ushaka kunza mu rero udatuma nkiwanga umukobwa mushyuhaho nawe. Umukobwa uruvuga ngo ushaka kwa musirita bagusirita ariko ubundi utaho udafite umugabo. Washatse muri aka yakugitinyura. Ntese ni ngombwa. Singahuri reba ikintu wakoze ariko. Akora ushaka kujya bipanga kazi ati basi nzanya ngusisi karakanyuzemo karakanyuzemo none se karakanyuzemo ega amaboko y'abana bimeze Urban Breeze hanga na hantu bagera sauna nziza ushaka kugira ngo ubihindure uvuge yuko wendi basiritana hari indi mpamvu ikoro se yasiritana oya ubwo impamvu wumvise ni uri ufite ibindi byo gutekereza nta kindi gutekereza urukeka ndi gutekereza iki muhe ntese kuki utekereje kure urukeka ndo natekereza iki njewe nkuvuze story ya iki yumu ndi kubaza kuvuze ngo ndo natekereza ibindi bintu urukeka ndi gutekereza ibiki ahubwo utekereje ibiki wowe nta bindi gutekereza kora ko ngikuru gutekereza ndi gutekereza yuko kavukira hanga nshobora kubona afunze ikigano navuye hanga nagiye ngere gero granyushe ntakuzana amagambo ufite ibibyiro wowe
Ani kupicho chigani. Nako si chani.